ese ujya ubona umusada w'abamarayika bera? ujya ubona ntujya ubona? ni gute utura hagati y'abarozi abana bawe bagakura? ni umusada w'abamarayika. nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire nta kintu Imana itadukoreye. reka ngire ikintu mbabwira, kubana n'Imana ni byiza, ariko gutandukana nayo ni agahinda. ni gute utandukana n'Imana ukumva nta kibazo ufite? ni gute umara igihe udasenga? ni gute umara igihe kwihana warabiretse ibintu by'Imana warabivuyemo? ni gute Satani agenda kujyana kure y'Imana ukabyumva yuko umworera wabaye munini, ariko ukumva ntacyo bigutwaye? Yesu yatangiye gutaka abwira Imana ati, Imana yanjye niki kikundekesheje? cya gihe isi ishaka kutwota, Imana izana igishura cyayo ikatugota. abantu bamenya ko turi kugeragezwa, ariko nagira ngo mbabwire, ntabwo Imana yemera yuko amaso yabo areba ubwambure bwacu. ngibyo nkundira Imana. Karuvari, umusaraba wahishuye ibintu byinshi. nshuti zanjye, ntabwo ari aho byagarukiye. mfite ubwoba rero ko nubwo Kristo yatwambitse ikanzu ye, nidukomeza kugendera muri uyu munyenga w'isi, uyu munyenga w'iby'isi, no gushaka kumenyekana, no kugira ngo tube abantu badasanzwe, abantu benshi bari butakaze impano yo kurinda ikanzu. kandi mu byahishuwe aravuga ngo hahirwa uba amaso akarinda iki? imyenda ye. kubw'ibyo rero Imana yashimye ko kubambwa kwa Yesu ku musaraba i Karuvari ariko kuzatuma Yesu yireherezaho abantu benshi. kwireherezaho abantu ni ukugira gute? ni ugukurura abantu bakakwigaho, ni ukwiyegereza abantu kugira ngo bamenye imico yawe, ni ukwiyegereza abantu ngo bagirire neza, ni ugutinyura abantu kukwegera ko bari bafite icyabateraga ubwoba. kubw'ibyo rero Yesu yashimye ko umusaraba ari uzatuma yireherezaho abantu bose. ni nayo mpamvu nta muntu ukwiye kuza mu nzu y'Imana akuruwe n'ikindi kintu kitari umusaraba wa Kristo. ibintu byo kuza mu Mana kubera imibare, ibintu byo gushaka Imana kubera ibibazo, oya. nabura kubabwira yuko mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorino igice cya mbere umurongo wa 8, Bibiliya iravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu, ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga z'Imana. amen. kubw'ibyo rero niyo mpamvu ari Abagatulika, ari Abapentikoti, abarokore b'amoko atandukanye, Abadivantisiti, twese dufite indirimbo zerereza i Karuvari, zerereza umusaraba wande? umusaraba wa Yesu. muri uyu mugoroba nagira ngo ibitekerezo byacu bikore, tuzamure intekerezo, tubashe gushyikira icyo Imana yatugeneye. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Newe cyane, nejejwe cyane n'abashyitsi Imana yaduhaye. ndagira ngo ndebe abafite Bibiliya zanyu kugira ngo dutangire kwiga icyigisho cyacu cy'uyu mugoroba. bangahe bafite Bibiliya? amen. Imana ibahe umugisha. reka mbasabe muhagurukire aho muri, dusenge, dutangire twiga ijambo ry'Imana. Witeka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. tugushimiye ko waduhaye umugisha wo kurama, waduhaye umugisha w'uko imitima yacu yifuje ibyawe, wongeye kuduha umugisha wo gukandagira ku nzu yawe yera, uduhaye amahirwe yo kuba tugiye gutega amatwi ijambo ryawe. ubwo waduhaye iyo migisha yindi, reka n'uyu mugisha tuwutahane, dutahane imbabazi zawe mu mitima yacu, dutahane imyanzuro myiza yo kuba abantu bawe. kandi buri muntu wese wakoresheje imbaraga ze akagera hano, umwambika imbaraga z'umubiri n'iz'ibitekerezo. reka umugisha wawe uboneke kuri twe n'ibyo dukora, kugira ngo umwanya tumara hano utazapfa ubusa. ngaho umwuka wawe wera agende muri iri teraniro, kugira ngo umuntu wese ufite ubukene abone igisubizo giturutse kuri wowe. umuntu ufite intimba n'agahinda n'umubabaro abashe koroherezwa nawe. kandi umutekano w'ijuru ubane natwe, nubana natwe kandi ubane n'igihugu cyacu, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. icyigisho cyacu cy'uyu mugoroba gifite insanganyamatsiko nziza ivuga ngo intsinzi ibonerwa ku musaraba. amen. intsinzi ibonerwa hehe? ku musaraba. mu gihe cy'Abaroma, umusaraba cyari ikimenyetso cy'intsinzwi. Abaromani bateguye kuzaza babamba abantu. ni amateka maremare.
bajyaga babamba abantu, ariko abaromani barebye uburyo umuntu ubambwe yabaga avumwe, bakareba ukuntu umuntu ubambye yapfaga nabi, bakareba ukuntu uwo muntu ubambye yapfaga yicuza, n'uburyo yamanikwaga ku musaraba izuba rikamwumisha amaraso akamushiramo, abaroma baciye umwanzuro ko nta muroma wabo uzabambwa. Kubambwa bagisiga ari igihano cy'abandi bantu batari abaromani. Kandi mu bihugu bya kera byitwa Fonisiyani, abantu baho baramyaga isi, baramyaga ubutaka, bavugaga yuko kwica umuntu umuteye amabuye cyangwa ukamwica ukamutaba mu butaka byagaragazaga yuko isi uyizaniye umuvumo, kuko uwo muntu yabaga yavumwe. Nibo bazanye urwo rupfu rero. Barangije bavuga ko umuntu uzaza ubambwa, uzaza upfa yakoze amahano, bazaza bamubamba izuba rikamwumisha agapfira ku musaraba, kugira ngo amaraso ye atanduza isi, kubera ko abo bantu bari abapagani. Abaromani rero urupfu rwo kwica abantu ku musaraba barukuye muri icyo gihugu cya Fonisiyani cya kera. Ariko ntago nabura kubabwira yuko igihe Imana yateganyaga yuko umwana wayo azavukira ku isi, harya Yesu yavutse ku ngoma y'abaki? Y'abaroma. Abaroma rero nibo bari bafite ububasha, kandi abaromani nibo bagombaga gufatira umwanzuro isi yose, kuko nibo bayitegekaga. Kubw'ibyo rero umusaraba mu gihe cya Yesu ndetse na nyuma yaho, umusaraba cyari ikimenyetso cy'intsinzwi, cyari ikimenyetso cy'umukiki cyo guteshwa agaciro. Ariko kubera Yesu wawubambweho, umusaraba wahinduriwe amateka. Amen. Cyabaye ikimenyetso cy'intsinzi, ikimenyetso cyo kongera guhabwa imbaraga. Umusaraba cyabaye ikimenyetso cy'uburinzi, ikimenyetso cy'umutekano abantu bafite mu Mana. Ntago nabura kubabwira yuko mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorino igice cya mbere umurongo wa 8, Bibiliya iravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfu, ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga z'Imana. Amen. Kubw'ibyo rero niyo mpamvu ari abagatulika, ari abapentikoti, abarokore b'amoko atandukanye, abadivanisiti, twese dufite indirimbo zerereza ikaruvari, zerereza umusaraba wande? Umusaraba wa Yesu. Muri uyu mugoroba nagira ngo ibitekerezo byacu bikore, tuzamure intekerezo, tubashe gushyikira icyo Imana yatugeneye. Hari amagambo nahoze nsoma mu gatabo kamwe tuzaha bamwe mu bashyitsi bari hano kitwa Intambara Ikomeye, paje ya 40. Muri icyo gitabo kinsobanurira intambara iri hagati ya Kristo na Satani, haranditswe ngo umusaraba wa Kristo uzahora ari icyigisho n'indirimbo by'abacunguwe mu kubaho kwabo kose. Mu bwiza bwa Kristo bazahora babonamo Kristo wabambwe. Amen. Nukuvuga ngo isomo ry'umusaraba tugiye kwiga, tuzaryiga tujye duhora ari isomo rishyashya, kugeza igihe tuzagerera mu ijuru tukamaraho imyaka 1000 turimo kwiga isomo ry'iki? Ry'umusaraba wa Kristo. Reka mbabwire inshuti zanjye, muri uyu mugoroba nagira ngo mbabwire yuko Yesu yari yicaye arimo kuvuga plani z'ubuzima bwe z'urugendo rwe mu isi, igihe yari yaravukiye ku isi. Yesu ubwe muri Yohana 12:32 Yesu yaravuze ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Kubw'ibyo rero Imana yashimye ko kubambwa kwa Yesu ku musaraba i Karuvari ariko kuzatuma Yesu yireherezaho abantu benshi. Kwireherezaho abantu no kugira gute? Ni ugukurura abantu bakakwigaho, ni ukwiyegereza abantu kugira ngo bamenye imico yawe, ni ukwiyegereza abantu ngo bagirire neza, ni ugutinyura abantu kukwegera ko bari bafite icyabateraga ubwoba. Kubw'ibyo rero Yesu yashimye ko umusaraba ari uzatuma yireherezaho abantu bose. Ni nayo mpamvu nta muntu ukwiye kuza mu nzu y'Imana akuruwe n'ikindi kintu kitari umusaraba wa Kristo. Ibintu byo kuza mu Mana kubera imibare, ibintu byo gushaka Imana kubera ibibazo, oya. Umusaraba wa Kristo niwo Kristo yakoresheje mu kwireherezaho abantu. Ibyo Yesu yakoreye ku musaraba, imyanzuro yahafatiye, intsinzi yahatangiye, ibyo bintu nibyo bituma turirimba umusaraba wa hehe? W'i Karuvari.
nshuti zanjye, ntabwo nabura kubabwira ikiganiro Yesu yagiranye n'umugabo w'umuhanga cyane. Umugabo wari umuhanga, umugabo wabaga muri politike ya Isiraheli, wabaga muri Sanedrine, umugabo wari ufite amafaranga, ari umwigisha wigisha abantu bakamukunda. Uyu mugabo yitwaga Nikodemu. Arangije yumva arashaka kugira ibyo aganira na Yesu, ariko kubera ko isoni ari iturufu Satani ajya akoresha ngo abantu batamenya Imana, Satani aramwegera aramubwira ati rero wa mugabo we witonde, dore utunzwe n'ibintu by'Imana, abantu bakubahaga, abantu bazi ko uri umwigisha udasanzwe. None nuramuka ugiye ukajya kureba uriya mugabo, ukajya kumureba abantu bahari, kandi uriya mugabo urabizi ko atemerwa n'abantu benshi bakomeye, urabona utazatakaza agaciro. Nikodemu acecekesha umutima biranga, ariko aza gufata umwanzuro, ajya gushaka Yesu. Ari ryari? Ari nijoro. Ubu hano hari abantu bihayicaye bameze nka Nikodemu. Satani yabwiye ati ibi bintu by'Imana wipfa guhita ubijyamo, winagaragaza yuko urimo kubyinjiramo rwose. Ariko icyo nshimira Imana, Nikodemu yashatse gucecekesha umutima, namushaka Imana umutima uramwangira. Akora urugendo nijoro, aragenda aganira na Yesu. Igihe Yesu bari barimo kuganira na Nikodemu, Yesu yabwiye Nikodemu ibintu byo kubyarwa bwa kabiri. Ndetse Nikodemu Yesu amumenera ibanga, amubwira ibyo kubyarwa n'amazi menshi. Ariko Yesu amanutse gatoya abwira Nikodemu, aramubwira ngo, umurongo wa 14 w'igice cya 3 cya Yohana, Yesu yabwiye Nikodemu ngo, kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko n'umwana w'umuntu akwiriye kugira gute? Kumanikwa. Kubw'ibyo rero ikiganiro Yesu yagiranye na Nikodemu kidukoresheje urugendo rwo kujya muri Bibiliya mu gitabo cyo kubara. Tugiye kureba kuki Mose yamanitse inzoka. Iyo nzoka yamanitswe kubera iki? Yashushanyaga Yesu, kandi Yesu ashushanywa n'umwana w'iki? W'intama. Impamvu ni imwe. Kubara igice cya 21, tujyane muri Bibiliya. Kubara igice cya 21. Nizere ko turimo kujyana. Kubara igice cya 21 hari amagambo akomeye cyane. Abisiraheli baterwa n'inzoka z'ubusagwe. 21 umurongo wa mbere. Umunyakanani umwami wa Arada waturaga Inegebu yumva ko Abisiraheli baje baciye mu nzira ica muri Atalimu, arabarwanya abafatamo miri. Abisiraheli bahiga Uwiteka umuhigo bati, nutugabiza iri shyanga tuzasenya rwose imidugudu yabo tuyirimbure. Uwiteka yumvira Abisiraheli, abagabiza abo banyakanani, barabarimbura rwose n'imidugudu yabo barayisenya. Aho hantu bahita Holuma. Umurongo wa 4, bahaguruka ku musozi Hori, baca mu nzira ijya ku nyanja itukura, ngo bakikire igihugu cya Edomu. Imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo. Abantu bavuga Imana na Mose nabi. Abantu bari mu rugendo, inzara yatangiye gukubita, bahagurutse bazi ko urugendo ari rugufi, none rubaye rurerure. Reka njye ikintu mbabwira, ni ukubera iki tutemererwa gushyiraho itariki n'umwaka byo kugaruka kwa Yesu? Ni uko impamvu nyiri urugendo niwe uzi urugendo turangije, ni nawe uzi urugendo tugize gute? Dusigaje. Iyo umuntu mubwiye yuko urugendo rubura iminota mike ngo rurangire, akagenda urugendo rurerure, aranambirwa bikarangira atutse Imana, agatuka n'uwamuyoboye muri urwo rugendo. Uko uzagenda ukura mu byo kubana n'Imana mu nzu yayo, uko uzarushaho kubana n'abantu bayo, niko n'ikanzu nayo izaza igenda igira gute? Ikura. Ariko hari abantu benshi bataramenya kurinda amakanzu yabo Yesu yabambitse. Abantu bari muri hano mwese murabizi. Nari ngiye kubaza ikibazo ariko mwese mwaseka. Nshaka kubaza, ari igare na moto n'imodoka n'umutumba, ni iki mwabonye kigira umunyenga uryoshye? Si mwebwe mbaza? Si mwe mbaza? Umutumba ugira vitesse. Iyo utwaye umutumba ushobora guhura na traffic police. Umutumba babuza umuntu gutendeka. Ikigenzi ni ugushaka ahantu hahanamye hanyerera,
ubundi warangiza ukambara ikabutura yawe neza cyangwa ijipo yawe, ubundi warangiza ugacomekamo akantu k'agati ko gufata umutumba ukazaza umanuka. Ariko nagira ngo mbabwire ikibazo cy'umutumba. Nta muntu uri hano wigeze agenda ku mutumba agashiduka ikabutura cyangwa ikanzu yashize ku kibuno. Ngiki kibazo cy'umutumba. Uko ugenda umanuka uzamuka wibagirwa yuko umutumba n'umwenda urimo kugira gute, birangira wacitse wambaye ubusa. Mfite ubwoba rero ko nubwo Kristo yatwambitse ikanzu ye, nidukomeza kugendera muri uyu munyenga w'isi, uyu munyenga w'iby'isi, no gushaka kumenyekana, no kugira ngo tube abantu badasanzwe, abantu benshi bari butakaze impano yo kurinda ikanzu. Kandi mu byahishura aravuga ngo hahirwa uba amaso akarinda iki? Imyenda ye. Yesu ikanzu ye yari ikanzu idasanzwe. Barangije abasirikare bashyira hejuru y'umutwe we icyapa, bashyiraho ibirego bamureze. Ibirego byari byanditsweho ngo uyu ni Yesu umwami w'abaki? W'Abayuda. Abayuda bateganyije ibirego biri bukoze Yesu isoni. Baragenda bapanga utuntu tw'uburiganya ngo ariko igihe Pilato yajyaga kwandika aya magambo, abamarayika b'Imana baraje baramwegera. Pilato arangije bagiye kwandika ubwo butiku bwose ntago yabwanditse. Pilato yahise yandikaho ngo uyu ni umwami w'abaki? W'Abayuda. Abishyira mu ndimi eshatu: Igiheburayo, Ikinyaroma, sinzi n'urundi rurimi abasomyi ba Bibiliya nahoze mbisoma muri Yohana. Noneho abayobozi b'Abayuda baraza baramubwira bati hoya biriya bintu mwanditse ntabwo ari byo, ahubwo ni mubihindure mwongeraho akajambo imbere kavuga ngo yiyise. Pilato arababwira ati nanga kavuyo, iyo nanditse namaze kugira gute? Namaze kwandika ngo. Ariko Pilato nawe yari yabitegetswe n'Imana kuko Yesu ni umwami, si umwami? No mu rupfu rwe yari umwami. Nshuti zanjye, iki ni ikintu gikomeye kikwereka yuko ibirego abantu bazakurega ujye utegereza umwanzuro wa nyuma. Abantu bazategura ibyo bakurega, bazategura uburyo basebya izina ryawe, bazakwita umurozi, bazakwita indaya, bazakwita igisambo, bazakwita ibintu bitandukanye. Ariko ikintu gikomeye nagira ngo nkubwire ugomba kwitaho ni iki ngiki: ijuru rizaza rihindura amateka. Amen. Ijuru rizaza rihindure amateka. Nshuti zanjye, ntabwo ari aho ngaho byagarukiye gusa. Abahisi, abantu batambukaga, baramututse, bamuzunguriza umutwe, baravuga bati wowe se usenya urusengero ukarwubaka mu minsi 3, ikize niba uri umwana w'Imana manuka uve ku musaraba. Aba ni abaki? Ni abahisi. Reka njye ikintu mbabwira, mujye mwitondera kuvuga ku bintu bitabareba. Reka mbabaze, ubundi Yesu yari arimo kubambwa n'abandi, n'abayobozi b'abatambyi n'abaroma. Uranyumva? Umuntu arihitiye agiye mu nkuru zitagira gute, zitamureba. Baratambutse bati ni wa mugabo wavuze ngo azasenya urusengero. None se niba usenya urusengero, niba uri umwana w'Imana, ikize da. Reka njye ikintu mbabwira, mwagiye mureka kuvuga ku nkuru zitabareba. Umuntu akaba yambariye urukweto ruhengamye, watangira ugatangira. Ariko se reka nkubaze, nkuriya mugabo buriya nawe avuga ko ari umugabo utuye muri Muhanga, ubu koko ubuzima ko bwamucanze ndi nkawe nakwemera nkigendera. Buriya koko biriya bintu ni ibi? Umugabo agatambukana n'umugore we. Hari igitekerezo mwasomye nakibonye kuri internet, umuntu yagize gutya agendana n'umwana, noneho yari afite n'indogobe. Arangije arabanza afata umwana we nawe bagenda n'amaguru, n'indogobe igenda n'amaguru. Abantu barangije batariko abantu babasazi babaho. Nkuriya buriya yafashe uriya mwana akamushyira ku ndogobe, yamara kumushyira ku ndogobe akagenda n'amaguru, buriya agira mu mutwe hazima. Aravuga tubanza ari byo byiza byatuma abantu batagira gute, batavuga. Afata umwana amushyira ku ndogobe, baragiye bageze imbere bahura n'undi muntu. Undi arangije atariko abantu b'iki gihe ninjije cyane. Ni gute umuntu afata umwana mutoya ufite imbaraga akamushyira ku ndogobe, ukuza akagenda? Ariko buriya nta bwenge agira uriya mugabo. Arangije ati ibi nabyo babipinze. Icyo yakoze ni iki? Yafashe wa mwana amugendesha n'amaguru, we yurira iki?
yurira indogobe. Barangije batariko abantu ninjije cyane, umuntu w'umugabo nkuriya ugenda ku ndogobe nkiriya yifitiye ibibazo nayo ubwayo, buriya agiye n'amaguru yabiki. Umuntu arangije aricara ayoberwa icyo azagira gute azakora. Buriya hari n'uwari kuza akavuga ati aba bombi bahetse indogobe kwiruye. Reka njye ikintu babwira, ujye witondera ibyo abantu bakubwira, ariko jya witondera gupfa kuvuga ku bintu bitagize gute bitakureba. Aba bantu bavuza no magambo muri dosiye y'Imana baranditse, abataragize amahirwe ngo bihane biswa abashungerezi, ariko dufite indirimbo ivuga ngo n'abamushungera nabo ntagira gute ntabanga. Yesu yarababaye. Aba bantu bose nibo yari yaraje gukiza. Satani yaramwegereye amwereka uburyo za ntumwa yasangiraga nazo zamutereranye, ndetse amwereka uburyo abayobozi bitwa ko ari ab'idini aribo barimo kurwanya Imana ku mugaragaro, amwereka uburyo leta y'Abaroma iri bumugaraguza agati, amwereka abadayimoni bamuzengurutse. Yesu ariheba ashakisha hari bukura imbaraga iburyo n'ibumoso, imbere n'inyuma, hasi hose nta hantu yagombaga kubona imbaraga. Inzira yari isigaye ni imwe, muvuge ngo amena, ni ukwisunga imbaraga z'Imana yo mu ijuru. Kagira ikintu babwira, mujye mwibuka ko aho Yesu yari ageze hameze nk'Abisirayeli bari bageze bari ku nyanja itukura. Ku nyanja itukura Abisirayeli barahageze, babona imbere n'amazi kandi nta bwato bafite, inyuma hari ingabo za Farawo, iburyo n'ibumoso hari imisozi irimo inyamaswa zirimo sikorupiyo zaryaga abantu mu butayu bagapfa nabi. Inzira bari basigaranye n'ebyiri, ni ukwita bari bazima bagapfa bakihamba, cyangwa se bakaba baguruka bakajya mu kirere. Ariko nagira ngo mbabwire, inzira yo mu ijuru ntigifungwa mu izina rya Yesu. Imana yabwiye Mose iramubwira ngo komeza ugende. Mu gihe cyose mu ijuru hadafunze kuri wowe, inzira ibigomba kuboneka. Fungura ijuru nurangiza ubona inzira yo gutambukamo. Bantu b'Imana, nagira ngo mbabwire ngo Yesu yakomeje kwitegereza ibirimo kumuba aho ari. Abatambyi bakuru n'abanditsi n'abakuru nabo bashinyaguriye Yesu batyo bati yakijije abandi ntabasha kwikiza. Ndagira ngo mbabwire, hari ikintu Yesu atari gukora. Aya magambo bavuze ni Satani wari uyabahaye. Kubera iki? Satani yaravugaga ngo bibaye byiza nkagira umugisha, Yesu we namurekura, ariko abantu yaje gukiza ntagire gute ntabakize. Kubw'ibyo rero ngize nk'amahirwe akivumbura, ngize nk'amahirwe akageramo hagati akabona dosiye yo gukiza umunyabyaha iramurenza akivumbura akagenda, naba nsinzi cy'umutwe. Kubw'ibyo rero Satani yatangiye kuvugira mu bantu, barangije baravuga ngo rero byanga byakunda ubwo yakijije abandi ntabasha kwikiza. Ariko ibyo bintu bibiri Yesu ntiyarabyemerewe. Mbere yuko Yesu agera i Karuvari bagiye bashaka kumwica, akabacamo akikiza akagenda. Ariko i Karuvari yagombaga kwemera agafatwa kugira ngo musoni uri hano nawe ubashe kurokoka. Amen. Kubw'ibyo rero ni ikintu gikomeye. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo umutambyi umwe muri aba ngaba yigeze kwicara bari mu rubanza bacira Yesu urubanza, avuga amagambo atazi ko ari Imana yamuvugishije. Abwira abantu ngo mwari muzi yuko aho kugira ngo ishyanga ryose rihure n'ibibazo, mwari muzi ko umuntu umwe yajya mu kibazo tukarokora ishyanga ryose. Yabivuze atabizi. Imana yari yagennye ko muri Kristo Yesu yemera guhomba, ariko ikaronka abandi bana ari mwe mwicaye hano uyu munsi. Nshuti zanjye, abatambyi bamaze kubivuga baravuga ngo namanuka ave ku musaraba, namanuka ave ku musaraba nonaha natwe turamwemera. Ariko reka ngire ikintu mbabaza, abantu batemeye Yesu akora ibitangaza ntibamwemere kubwo kuzura Lazaro. Ndetse reka mbabwire, mwari muzi ko Yesu yapfuye Lazaro amaze iminsi mike nawe bamurigishije. Abantu baravuze bati kwica Yesu Lazaro agasigara kwaba ari ugupfusha igihe ubusa. Mubanze reka ngire ikintu mbabwira, kubana n'Imana ni byiza, ariko gutandukana nayo ni agahinda. Ni gute utandukana n'Imana ukumva nta kibazo ufite? Ni gute umara igihe udasenga? Ni gute umara igihe kwihana warabiretse ibintu by'Imana warabivuyemo? Ni gute Satani agenda kujyana kure y'Imana ukabyumva yuko umworera wabaye munini, ariko ukumva ntacyo bigutwaye? Yesu yatangiye gutaka abwira Imana ati Imana yanjye niki kikundekesheje. Tarabara
ubwo se bapfuye bemera? Reka ngire ikintu mbabwira, hari amagambo uvuga ukaba wiciriye urubanza rwa burundu. Aba bagabo bakomeje bavuga ngo yiringiye Imana ngaho nimukize nona nibimukunda, kuko yavuze ati ndi umwana w'Imana. N'abambuzi babambanywe nawe nabo binjira mu kibazo, nabo barangije baramutuka. Ariko uhereye ku isaha ya gatandatu haba ubwira kabiri mu gihugu cyose kugeza ku isaha ya 9. Ubwira kabiri bwamaze amasaha angahe? 3. Kuva ku isaha ya gatandatu kugeza ku isaha ya saa 9. Mu magambo make, guturuka saa 6 kugeza saa 9 hari ubwira kabiri bukomeye. Kubera iki? Icyambere, isi yari ibizi ko Yesu ari we wayiremye. Bibiliya ivuga ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nande nawe. Kubw'ibyo rero umwami, umukiza, umuremyi w'ibyaremwe amaze gupfa, mbere y'uko apfa, ibyaremwe byibajije uko biri bugende birabiyoberwa, kuko niwe ubeshaho ibyaremwe byose. Haje ubwira kabiri rero, ubwira kabiri bukomeye, kandi ni Karuvari. Hari akijima kagose Yesu, kubera ko yari arimo kugaragurika. Ayo masaha niyo masaha yari arimo gusamba. Imana yasanze abatari bukizwe n'amaraso ya Yesu ntibakeneye kuzakizwa nuko yambaye ubusa. Imana yaraje ngo ihishe umwana wayo mu gishura. Amen. Buriyo turi mu bigeragezo, mu makuba, cyagiye isi ishaka kutwota, Imana izana igishura cyayo ikatugota. Abantu bamenya ko turi kugeragezwa, ariko nagira ngo mbabwire, ntabwo Imana yemera yuko amaso yabo areba ubwambure bwacu. Ngibyo nkundira Imana. Karuvari, umusaraba wahishuye ibintu byinshi. Nshuti zanjye, ntabwo ari aho byagarukiye. Maze ku isaha ya saa 9 Yesu avuga ijwi rirenga ati Eli Eli lama sabakitani, bisobanura ngo mana yanjye ni iki kikundekesheje. Ngo Yesu yari arimo kumva hagati ye n'Imana harimo kugenda hazamo espace vide nini, kandi iyo espace vide cyangwa uwo mworera yari awufitiye impungenge. Reka ngire ikintu mbabwira, kubana n'Imana ni byiza, ariko gutandukana nayo ni agahinda. Ni gute utandukana n'Imana ukumva nta kibazo ufite? Ni gute umara igihe udasenga? Ni gute umara igihe kwihana warabiretse ibintu by'Imana warabivuyemo? Ni gute Satani agenda kujyana kure y'Imana ukabyumva yuko umworera wabaye munini, ariko ukumva ntacyo bigutwaye? Yesu yatangiye gutaka abwira Imana ati Mana yanjye niki kikundekesheje. Ariko bamwe mu bari baraho batangira gusobanura ubuhanuzi nabi, ngo arimo arahamagara Eliya. Ariko Yesu yari yabanje kuha amahirwe igisambo cy'iburyo, agiha amahirwe yuko bari bubane muri paradizo. Ntabwo uwo munsi icyo gisambo cyaraye muri paradizo, kuko umuntu yapfuye ntahita ajya mu ijuru ako kanya, ahubwo izina ry'icyo gisambo ryaraye ryanditswe mu bitabo bya hehe byo mu ijuru. Kagira ikintu mbabwira, Karuvari yagaragaje yuko ubushake bw'umuntu no kwisubiraho, kiriya gisambo cyari cyabanje kuvuga nabi, ariko cyageze aho cyitegereza ubuzima bwa Yesu. Amasaha 3 bamaranye, kiramwitegereza, kireba uko ameze, kireba umucyo urimo kumurika mu maso ha Yesu. Kirangije kiravuga kiti uyu ni umwana w'Imana, uyu si umuntu usanzwe. Kirangije kiramureba kiramubwira ngo rata uzanyibuke nugera hehe muri paradizo. Yesu arakireba arakibwira ngo ndakubwiza ukuri yuko turi bubane. Ikintu gikomeye rero ni iki ngiki. Reka mbabwire, igisambo ku musaraba cyakoresheje amasaha yacyo neza, kuko ntabwo cyari gifite umwanya wo kumanuka ku musaraba ngo kizajye kwigira umubatizo. Uwo mwanya ntabwo wari uhari. Nticyari gifite umwanya wo kuzajya kwatura ibyaha no gusaba imbabazi. Nticyari gifite umwanya wo kujya gusubiza ibyibano. Cyaravuze ngo amahirwe yanjye y'iminota nsigaranye ni amahirwe yo kuba mbambanywe n'uyu mugabo. Mu gihe nyimureba mu maso ntarata ubwenge, reka mbanze nkemura akabazo mfitanye nawe. Rata uzagire gute? Uzanyibuke. Ngo Imana yanejejwe na kiriya gisambo. Kubera iki? Abantu bose n'abigishwa ba Yesu bari bamurebye nk'umuntu waneshejwe. Igisambo cy'iburyo nicyo cyavumbuye yuko Imana irimo kuneshereza Karuvari. Buriya umuntu w'Imana nagera mu bigeragezo, jya wirinda amagambo menshi, kuko nuramuka utuje neza uzamubona n'imbaraga y'Imana irimo kumufasha guhangana n'ibibazo. Nshuti zanjye, ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. Yesu
arangije mbere y'uko apfa, Bibiliya iravuga ngo ariko Yesu yongera kuvuga ijwi rirenga aratanga. Mbere y'urupfu rwa Yesu havuze ijwi rirenga. Iri jwi rirenga ryakangaranyije imitima y'abantu bari bahari, kandi iri jwi rirenga ryo gutaka kwa Yesu agiye gushiramo ubuzima ryari ijwi ryerekana yuko Imana ibishoboka byose ngo umunyabyaha akire. Imana igize gute? Ibikoze. Ko Yesu yaravuze ati noneho n'umwuka muke nari nsigaranye, imbaraga zose nari nsigaranye, ntangarije Imana ku mugaragaro yuko icyatumye mvuka mpfuye ngisohoje. Nababajije nimugoroba ngo muri mwebwe n'abantu bangahe bamaze kwishimira yuko icyatumye bavuka, icyatumye Imana ibarinda bakaba bariho, bamaze kugisohoza ni bangahe? Ijwi rirenga ryari ryo gutangariza abantu yuko Yesu yari umwana w'iki? W'Imana. Nshuti zanjye, na mbere yuko Yesu agaruka hazabwirizwa ubutumwa bw'ijwi rigize gute? Rirenga. Ni ubutumwa buzaba bwerekana ko nta kintu Imana itagize gute? Itakoze. Imana izakoresha imbaraga zayo zose za nyuma ngo ikize umunyabyaha. Utazabifashwamo n'iryo jwi ntabwo azaba agikize. Nshuti zanjye, Yesu amaze gutanga, urwo rupfu rwe rwari urupfu rudasanzwe. Abamarayika bari bahari, bari barimo gukurikirana ibirimo kuberaho. Ndetse mu gitabo kimwe nasomye ngo abamarayika bashatse guhaguruka ngo baze gutabara Yesu mu isaha ye ya nyuma ngo adapfa, ngo ijuru Imana iravuga ngo nimumureke, kiriya gikombe n'ike agomba kukigotomera akakiranguza. Mwiza nimuwe, ahubwo nzabereka icyo muzaza mukora nyuma y'urupfu rwe. Bibiliya itubwira ngo iki mu Baheburayo 1:14, abamarayika ni imyuka yoherezwa kugira ngo irwanire ikorere twebwe abazaragwa iki? Agakiza. Umusada bagombaga guha Yesu i Karuvari, Imana arababwiye ngo uwo musada ni muwuzigame, nzaza mbereka igihe mugira gute? Muwutangira. Ese ujya ubona umusada w'abamarayika bera? Ujya ubona? Ntujya ubona? Ni gututura hagati y'abarozi abana bawe bagakura. Ni umusada w'abamarayika. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire nta kintu Imana itadukoreye. Yesu arapfuye, ibyaremwe birahindutse. Ikindi cyabaye ni iki? Ibitangaza byabaye Yesu amaze gutanga. Umwenda ukingiriza hera cyane h'urusengero utabukamo kabiri. Abatambyi bari barimo gukora, bagiye kumva bumva ibintu ntabwo bisanzwe. Hari imitingito n'ibiki byose. Ibi bintu bishushanya ibintu bizaba Yesu agiye kugaruka. Reka mbabwire, bagiye kubona babona umwenda watandukanye agahera na hera cyane utabutsemo kabiri, kandi watabutse uhereye hejuru umanuka ujya hasi. Byerekana ko systeme y'uko umuntu azaza ajya ku Mana aciye ku wundi muntu igize gute? Irarangiye. Kuko abantu baje bakarunguruka bakarebayo, ni nako umuntu uri hano mu isi, uri hano i Muhanga, yemererwa kumena n'amaso agakingura ijuru akirebera Imana nta wundi muntu aciyeho. Uyu mwenda umaze gutabukamo kabiri, umutambyi wari ugiye gutamba intama, Yohana yari yavuze ngo dore intama w'Imana. Umutambyi yari amaze kwitegura, intama agiye kubona abona intama igize imbaraga zidasanzwe. Barwana nayo irabacika, barayirukankana babona intama iriruka bidasanzwe nk'uko izindi ntama zisanzwe zigira gute. Umutambyi yasigaranye icyuma aravuga ati ariko ibi bintu ntabwo bisanzwe, nyamara ibi bintu wabona hari ikintu kidasanzwe. Uwo mutambyi yahawe amakuru y'uko i Karuvari isaha intama yamucikiye ariyo saha Yesu yari arimo kuhinduka intama y'iki? Y'Imana. Karuvari yerekana ko kutamenya amakuru y'aho ibihe bigeze ari ubujiji. Umwenda warongeye uradodwa, abantu barakomeza bakazaza bazana intama, kandi intama w'Imana yagize gute? Yabonetse. Iyo ntama imaze gucika, umwenda umaze gutabuka, ibituro byarakingutse, intumbi nyinshi z'abera bari barasinziriye zirazurwa. Muvuge ngo amen. Yesu ntabwo umuzuko we ari wo wagize gute? Wazuye abantu, ahubwo gusa isaha ye yo gupfa ubwabyo umuzuko direkite wahise ugira gute? Kwari ukugira ngo
byerekane yuko hari ikintu kibaye mu bwami bw'Imana. Aba banyagupfa bahindutse abanyabugingo. Abantu barazutse rero, babonekera abantu benshi. Abakiranutsi ba kera barazutse. Noneho rero ikintu gitangaje, Bibiliya itubwira yuko bavuye mu bituro, maze amaze kuzuka binjirana nawe mu murwa wera, babonekera benshi. Umutwaro utwara umutwe w'abasirikare n'abari kumwe nawe barindaga Yesu, babonye igishyitsi, babonye ibintu bibaye i Karuvari. Abantu bari bahuruye bose bahise bataha. Mu gutaha kwabo ngo baragiye barimo kwirukanka bafite agahinda n'isoni n'ikimwaro. Amagambo menshi bavuze, guhurura mu bitabareba, kutibuka ibitangaza Yesu yabakoreye. Batashye bamanjiriwe bafite ikimwaro, ariko ngo batunguwe n'ipica y'umuntu. Bagiye ko nababona ahantu hari igiti cyiza kirekire, babona umugozi hejuru, bavumbura ko ari umuntu wawiyahuyeho. Barangije babona umuntu usa n'umusirimu upima ibiro byinshi, basanga yikubise hasi arashwanyuka, ndetse abahageze basanze imbwa zirimo gukurura amara ye, zirimo kuyarya mu masaha make. Reka ngire ikintu mbabwire, iyo ugambaniye Yesu upfa rubi. Uwo mugabo yarinde, bagerageje kureba agasura ke basanga ni Yuda. Barangije baza ku rusengero babwira abatambyi bati, wa mugabo wabafashije mukica Yesu yapfuye nabi, ndetse dusanze n'imbwa zirimo gukurura amara ye. Nta kintu mwamufasha ko twabonye umurambo we wangiritse? Ngo barareba babona nta kindi bamukorera, bafata ya mafaranga Yuda yaguzemo Yesu, barangije bajya kuyagura mirimbi. Hava mirimbi nta kindi cyavuyemo, kuko ibihembo by'ibyaha ari iki? Ari urupfu. Irimbi bafata Yuda barimuhambamo, rya rimbi bariteraho icyapa kivuga ngo umuntu udafite bene wabo, umuntu watereranywe n'inshuti, ajya ashingurwa muri iri rimbi. Iri rimbi ry'abantu batagira bene wabo. Yuda yari mwene wabo na Yesu. Umusaraba wari gutuma Yuda ahinduka umwana wa Yesu, ariko kubwo gukunda amafaranga, n'amafaranga Yuda yashatse yarayariye? Ntabwo yariye. Mwitondere ibyo murimo kwita ko birimo kubakurura, ejo bishobora kuzababyarira akaga. Umusaraba wagaragaje ibintu byinshi. Aba basirikare rero bakurikije ibintu byabereye i Karuvari, uwari ubayoboye w'umurakare yabwiye abantu, aravuga ngo ni ukuri uyu yari umwana w'Imana. Ku musaraba habereye ibintu bidasanzwe. Abagabo babiri b'abakire bari barabaye mu buzima bwabo bakunda Yesu, ariko ntibamwegere ngo babimwereke. Imana ifite abo bantu, Imana ifite abantu bayikunda bakabigaragaza, ariko ifite n'abayikunda bagendera kure, bazagaragara igihe nikigera gute nikigera. Abagabo babiri, umugabo witwa Yosefu wa Arimateya n'umugabo witwa Nikodemu, ntibigeze babonana na Yesu kundi. Abo Nikodemu ntiyigeze yabonanye na Yesu rimwe. Uyu Yosefu wa Arimateya nta n'umunsi n'umwe twabonye abonana na Yesu. Ariko mu isaha y'agahinda Yesu ari ku musaraba, kandi isabato iri hafi gutangira. Isabato yagize amateka mu gucungurwa, mu kuremwa k'umuntu, igomba no kuza kugira amateka mu gucungurwa kwe, kandi amasaha arimo aregereza. Abigishwa ba Yesu bagize ikimwaro, bo bagiye kwihisha. Imana irangije ikomanga abana bayo babiri b'abakire, irababwira iti, ba bosi nimuhaguruke, mukoresha icyubahiro cyanyu n'amafaranga yanyu. Umwanya uhari ubu si umwanya w'amagambo. Kagiye ikintu babwira, Imana ifite abana bayo bayikunda, bafite amafaranga, bafite ubutunzi n'icyubahiro. Hari isaha zizaza zigera, mubona Imana n'ibirimo kugira gute, irimo gukoresha. Baraje baza kwa Pilato, baramubwira bati, rero hari ibintu dushaka kukubwira, ntabwo turi bubiguhishe. Umugabo wabonye mwatanze akabambwa ni umwami wacu, ni umukiza wacu, turamwizera. Pilato umutima uramurya, aravuga ati, wa muntu yaraziranye n'abakomeye kandi yagendaga n'amaguru. Barangije baramubwira bati, ikindi ibishoboka byose ibyo ushaka ubitwake, turashaka umurambo w'umwami wacu ngo ashyingurwe mu cyubahiro.
arangije arababwira ati se ubu ntabwo bibatunguye kubona umurambo, kubona imva muri Isirayeli byari bigoye. Yosefu wa Arimateya yari umugabo w'umukire wari ubayeho neza, ariko agahora azirikana ko azagira gute, azapfa. Kubw'ibyo rero yari yarateguye igituro azashyingurwamo akiriho. Ureke bano birirwa batubeshya ngo nabakire yajya gupfa bagaterateranya isanduku. Ariko ubundi iyo murimo kugenda wumva uremereye utambukana bavuga komera boss, komera boss, komera boss, ujye uteganya ko uzapfa. Abantu bajya kwirimbi mukarisura ukaryitegereza. Kagira ikintu mbabwira, yabwiye Pilato aramubwira ati muduhe imva yanjye nagombaga kujyamo, niyo agiye kugira gute, agiye kujyamo. Icyo nanone kibigihamya yuko Yesu yapfuye mu cyimbo cya bande cyacu. Yagiye aho wagombaga kujya kugira ngo nawe ujye aho yarari. Mu magambo make, yagiye mu rupfu kugira ngo abari mu rupfu tubone iki, ubugingo. Umurambo bawumanuye ku musaraba, barangije bakoresha amavuta ahenze, barawuzana, abagore baraza. Ariko ku isabato Yesu yagombaga kuruhuka, abantu baratashye baruhuka isabato. Wa undi waruhutse isabato yaremye umuntu, ni nawe waruhutse isabato neza amaze gucungura umuntu. Kubw'ibyo rero isabato izahora ari amateka. Niyo mpamvu nitumara no gucungurwa tuvanywe mu isi, ngo tuzaruhukira isabato mu kirere, kugira ngo n'abatarabashije kuyimenya bayimenyere aho ngaho. Ntushobora gutandukanya isabato no gucungurwa. Kuwa mbere w'isabato mu gitondo, ubwo ni ku cyumweru mu gitondo rwose, mu masaha ya mu gitondo hari hashyizweho abasirikare bagomba kurinda igituro. Abantu baragiye babwira abatambyi bati wa mwesikoro witwa Yesu yavuze yuko azazuka, none rero nimugende mucunge. Ikintu gikomeye ni ikihe? Muri icyo gitondo Imana yahamagaye umumarayika ushinzwe ubutumwa, ariwe bita Gaburiyeli. Imana iramubwira ngo ubu rero umunsi w'imirimo ku isi uratangiye, genda ujye kureba umwana wanjye umubwire ngo ndamushaka. Amen. Yesu yari aryamye mu gituro, kandi muri icyo gituro nta yandi makuru. Marayika Gaburiyeli yaraje ahagarara ku gituro, cyari kiriho abasirikari 100 b'Abaroma, bari barafunze igituro ngo adasohoka. Kuri icyo gituro hari hicaye abadayimoni na Satani yahateye intebe, avuga ati kuzuka gupfa ko yapfuye, abantu babonye ubugingo. Ariko mureke tumuherane, Imana izitwa iy'abapfu itazitwa iy'abaki iy'abazima. Gaburiyeli ngo yaraje, mu gitabo nasomye haravuga ngo Imana yatumye Gaburiyeli yambara imbaraga yari afite, ndetse yambara n'izo Rusiferi yahoranye akiri umutware. Kubw'ibyo rero ngo Rusiferi yabonye Gaburiyeli, Rusiferi acaho. Gaburiyeli arangije aravuga ngo Yesu kanguka, so agize gute, aragushaka. Yesu yarakangutse, igituro kiriyasa, marayika akuraho iryo buye aritereka ku ruhande. Yesu arahaguruka, abamarayika baraza bakora 20. Abasirikare b'Abaroma bari baguye igihumura, ariko ubwenge bwabo burimo gukora, babona neza abamarayika bakoze 20, babona marayika igituro gifunguka, babona Yesu asohotsemo. Ariko Yesu yabanje gutinda gakeya. Kubera iki? Kuzuka yarabanje yikuramo ibintu bari bamufungafunze n'ibitambaro. Bibiliya yanjye iravuga ngo yanze gusohoka asize hajagaraye, arangije arabanza atunganya ibyo yaragize gute, yararimo. Kuko kuri Yesu nta kidafasha. Petero n'izindi ntumwa baraje barunguruka imyenda iri ku musego, iri no ku musozo w'igitanda, ngo babirebye neza uko bizinze baravuga bati Yesu yazutse. Nuko yabyutse abameze. Yesu aca mu bamarayika bakoze 20. Abasirikare b'Abaroma barabibona. Muri uko guca muri iyo 20 yahise azamuka direkite ajya mu bwami bw'Imana, kugira ngo arebe ko igitambo cye cyagize gute, cyemewe, kandi nyoko muntu yabonye igisubizo cyari gikenewe. Ijuru rero ryagize gutya rirepura. Amen. Ravuga riti intsinzi wakoze yari nziza,
abadayimoni bari bamurwanyije n'iki? Yesu arangije abo basirikare b'abaroma bagiye ko nabona bamarayika barabuze n'ibiki byose. Ariko ikintu nagira mbabwire kidasanzwe, abasirikare b'abaroma batangiye kuvuga inkuru, baragenda bati wa mugabo yazutse, ni umwami, ni Imana, twabibonye. Abayobozi b'abayuda bababonye barabazana, barabwira bati mutubwire yazutse. Yego twabibonye, imirongo 2 y'abamarayika twayibonye, wa muntu ni umugabo udasanzwe, ni Imana, ni umwami, aragahora yima. Barangije bati muceceke ko mwacitse ururondogoro. Bahamagara abafite amafaranga, mukubita umuntu wese amafaranga ashaka. Igikapu. Barangije bababwira ati kuva nonaha mujye muvuga ko bamwibye. Abasirikare barasohoka. Abantu ba mbere bati none byagenze gute? Ibya wa mugabo mwavugaga bati bamwibye. Indimi zabaye zingahe? Bibiliya iravuga ngo kugeza na bugingo n'ubu muri Isiraheli haracyari abantu bazi ko Yesu atazutse, ahubwo baje abigishwa baje nijoro bakagira gute? Kambabwire, amafaranga afite uruhare, yagize uruhare mu kurwanya umuzuko wa Yesu, azagira n'uruhare mu kurwanya umuzuko w'abana be. Yesu amaze kubona iyo ntsinzi ku musaraba, rero umusaraba wahise uhinduka ikintu gikomeye, wabaye urwibutso rudasanzwe. Kubw'ibyo rero kuri Pawulo kwigisha ikintu kitagira umusaraba reka da. Abagalatiya 6:14 Pawulo ati umusaraba wateye ko iby'isi bimbera nk'ibibambwe, nanjye nkabera iby'isi nk'ugize gute? Nk'ubambwe. Pawulo yatwawe n'ibya Yesu, abona Yesu ni kubaho, Yesu ni ukwambara, Yesu ibintu byose yabonye uri muri Kristo Yesu nta kintu na kimwe azabura. Pawulo biramutwara kugeza ubwo igisirikare cy'abaroma yakivuyemo, ibintu byose byo by'isara bireka, yitwarirwa n'uwo nguwo. Kubw'ibyo rero kuri Pawulo umusaraba cyari ikintu kidasanzwe. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ikintu kidasanzwe twihuta. Igitabo cyitwa Umugenzi, umugabo witwa Mukristo, murabizi neza, mwaragisomye. Mukristo yahagurutse mu mudugudu urimbukiro yambaye ubushwambagara, ndetse yarateye umugongo urugo rwe. Ariko amahirwe Mukristo yari afite igitabo, yari ahetse umutwaro umuremereye. Uyu mutwaro ushushanya ibyaha byanjye nawe. Mukristo arangije asoma igitabo, ahinda umushyitsi, atangira kwerekwa urugendo, atangira urugendo, aca mu makuba menshi. Ariko nihuta, igihe cyarageze Mukristo agera ku musaraba. Ni ibiki byabaye Mukristo ageze ku musaraba? Uyu mugoroba ndasaba Imana ngo igukoreshe urugendo nk'uko ibishaka. Ukora urugendo rwo kwihana, ukora urugendo rwo kureka ibyo urimo, ukora urugendo rwo gukunda Imana kuruta uko ukunze ibindi bintu byose. Ariko nagira ngo nkubwire, uyu mugoroba kubera umugoroba mwiza wo kugera ku musaraba. Mukristo ageze ku musaraba rero yarahageze, yaramaze urugendo rurerure, agenda yaravunitse, yitegereje umusaraba gusa. Igitabo kiravuga ngo umutwaro yarahetse umuva ku bitugu, uramanuka uragenda ugwa mu mva. Amen. Nshaka kubabwira ngo iki, uyu mugoroba nuramuka wumvise ko ukeneye umwami Yesu, umutwaro wawe, ibyaha byawe, intege nke zawe ziri bumanuke, ibibi byawe Imana irabishingura mu mva. Ikindi kintu cya kabiri, habonetse abantu batatu, bari abantu badasanzwe. Uwa mbere yaramubwiye, amubwira ko ahawe imbabazi. Amen. Ngiki kintu cya mbere, umuntu ugeze ku musaraba umutima urabohoka, yumva aruhutse ku mutima. Uwa mbere yamutangarije imbabazi. Haza uwa kabiri aramubwira ati rero banza ukuremo iyo myenda. Arangije amwambika imyenda yera. Amen. Ukeneye guhindurirwa imico, kuko uko uteye ntago byazakwinjiza mu bwami bw'Imana. Uwa gatatu rero yaraje aramwitegereza, abona mu maso ye hagaragaza ko yakoze ibyaha igihe kirekire, yabanye n'isi, isi iramusenya. Uwa gatatu yagombaga gukora ikintu kidasanzwe, yamushyizeho ikimenyetso mu ruhanga. Amen. Arangije aranamubwira ati rero dore n'ikindi gitabo uzaza ugenda usoma, kandi nugera ku rurembo iki gitabo uzagere gute uru rwandiko uzarutange. None muri uyu mugoroba murumva namwe mudakeneye kugera ku musaraba? Hano hari abantu bakeneye imbabazi z'Imana, hari abantu bafite imico idahwitse bakeneye kwambikwa imico ya Kristo. Hano hari abantu bakeneye gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga, intekerezo zabo zikezwa, kuko
kuko intekerezo zabo niyo nkomoko y'ububi bwabo n'ubupagani bwabo. Kandi Imana irimo iraha abantu urwandiko bazatanga ku marembo y'ijuru bakinjira. Ni ikinyoma gikomeye kubwirwa yuko Petero azaba ari ku marembo. Reka da, ubu nawe ari ahangaha muri ubu butaka. Kandi igihe Kristo azagarukira, abantu b'Imana nibazuka, na Petero nibwo azagira gute? None murumva azabona umwanya wo kujya ku rugi? Yesu Kristo niwe rufunguzo rw'ijuru. Muri uyu mugoroba ndifuza ko imitima yanyu isabana n'Imana cyane. Ndifuza yuko Imana yo mu ijuru ibabera Imana, ikabakurura ikabiyegereza. Muri uyu mwanya nagira ngo mbabwire, urugendo rw'ubuzima bwawe ruragoye, kubaho kwawe biragoye. Ndagira ngo muri uyu mwanya mbabwire ikintu gikomeye dusoza isomo ryacu risoza. Abaroma igice cya 5. Abaroma igice cya 5 handitswe amagambo akomeye. Umurongo wa 6 ni amagambo akomeye. Mpere ku murongo wa 6. Tukiri abanyantege nke, mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha. Birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi, nkanswe gupfira umunyabyaha. Icyakora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza. Ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Nkanswe none ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye, ntituzarushaho gukizwa umujinya w'Imana nawe ubwo twunzwe n'Imana kubw'urupfu rw'umwana wayo wadupfiriye tukiri abanzi bayo. None ubwo tumaze kungwa nayo, ntituzarushaho gukizwa kubw'ubugingo bwe? Amen. Imana nta kintu itakoze, igisigaye ni wowe. Inshuti zanjye, ndagira ngo muri uyu mugoroba ubuzima bwawe bwegurire Imana. Muri uyu mugoroba ndararika umuntu wese wifuza Imana, umuntu wese ubwira Kristo ngo ubwo wambaye ubusa ku bwanjye, ukababazwa ku bwanjye, menye neza ko ngomba kugabanya ibintu byo gupfobya, kukwitegereza, kwitegereza umusaraba wawe, imibereho yawe, ibyo wakoreye Karuvali akaba ari byo nubakaho ubuzima bwanjye. Siniyumve ko hari icyo ndicyo, ahubwo nkumva ko ngira icyo mbacyo iyo ndi muri wowe. None Mana, ubuzima bwanjye kubaho ni wowe. Ubwo kubaho ari wowe rero, mbeshaho, mpindurira ubuzima, hindura hazaza hanjye. Wemeye gukorwa n'isoni ku bwanjye, undinde gukomeza kugukoza isoni muri uyu mujyi wa Muhanga. Niba ufite uwo mutima, niba ufite icyo cyifuzo, ukaba ushaka Imana n'umutima wawe wose, ukaba ushaka kwiyegurira Imana, ukavuga ngo ibyo Kristo yakoze mbihaye agaciro kandi ndashaka ko ahindura amateka yanjye, ngwino dusenge. Tera intambwe uze dusenge. Karuvali yabaye byose kuri twe. Umusaraba niho dukura agakiza. Watanze amaraso, watanze ijwi, waritanze wese ngo agakiza kaboneke. Uturinde gutesha agaciro imbaraga wakoresheje. Izo mbaraga muri uyu mugoroba ziraturaritse, zitwibukije intege nke, zitweretse urukundo wadukunze, nyamara twebwe ntabwo tugukunda urukundo nk'urwo wadukunze. Wowe wadukunze rero, ngwino utwigishe kugukunda. Abana bawe baratambutse, baje ari wowe bashaka, barashaka kureba mu maso hawe. Bagize amahirwe adasanzwe. Igisambo ku musaraba cyari gisigaranye amasaha make y'ubuzima bwacyo, cyayitwayemo neza. Natwe ubuzima bwacu dusigaje ntago tubuzi, ariko icyo tusabye ni kimwe: utwibuke uyu munsi, utwandike mu gitabo cyawe, kandi uzaduha amahirwe yo kuzabana nawe. Aba bana bawe barahagurutse, nta wundi baje basanga. Bafate mu kiganza, bababarira ibyaha byabo, bambika isezerano ry'imbabazi, kandi Mwami Uwiteka uhindura hazaza habo. Muri iyi saha ikomeye abantu barimo kukwihakana, ndetse abenshi bakaba barimo kugira kurimbuka kubi nk'uko Yuda yagize. Uduhe kuba hafi yawe, uduhe gutera intambwe inyuma yawe, kandi Umwuka Wera akomeze imitima yacu dukomeze kumva tugushaka.
iri teraniro ryose uriho umugisha, imiryango yacu yigenderere, kandi ubwo tugiye gutaha utahane natwe. Mwuka wawe wera akorere muri iki kirorero. Tukweretse buri muntu wese ukunda Imana uri hano n'abarimo gutambuka, tubasabiye umugisha wawe. Reka uyu munsi wa none amaraso yawe yinjire muri twebwe, yinjire mu maraso yacu, amaraso yo guhubuka ari muri twebwe yigizweyo nawe, amaraso y'urwango no kurobanura abantu ku moko yigizweyo n'amaraso yawe. Reka amaraso yawe atembere muri twe, agere mu minwa yacu, abavugaga nabi babashe kubireka. Reka amaraso yawe agere mu maso yacu, uburyo twajyaga tureba abantu nabi bikurweho. Reka amaraso yawe atembere mu ngingo zacu zose, kugira ngo abari abasinzi, abari abasambanyi, abari ibirara babashe guhinduka abana bawe. Muri uyu mugoroba turakunezerewe, kandi dufite icyizere ko nawe utunezerewe ubwo twihannye. Ngaho rero twakire, ijuru riduhindurira amateka, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24:14.